bihemukira gukomeye mu buzima nukwima amavi yawe gupfukama nubona wimya amavi yawe gupfukama uzamenye ko imuruhe mukira abawe uri muri hemukira ubuzima bwawe uri muri hemukira uri bihemu kuri kurahemukira ubuzima bwawe nubona wimya amavi yawe gupfukama kandekere gusenga mubigire shuti ugende ukunde gusenga genda kunde gusenga narimbabwiye ngo amasengesho ye imana ntizireba amasengesho ngo twasenze amasengesho maremare imana izireba uburemere bw'amasengesho uburemere bw'amasengesho bugira ibintu bibiri ni sengesho risenganya kwizera ni sengesho ririmo impamvu y'Imana ibiro by'amasengesho amasengesho imana izireba ikumva ikavuga ngo aya masengesho araremere ni sengesho usenganya kwizera ni sengesho ririmo impamvu z'Imana umunyamasengesho nyawe azarangwa n'ibintu bitatu n'ugusenga n'ubwenge no guca bugufi kizakugira umuntu ko senga bitatu bizokugira neza ku uyu ni prayeria uri original ni bitatu bizamukugira uzasanga azasenga kandi gusenga twavuze ko uwo muntu azasenga mwibanga n'umunyamasengesho wo mwibanga ikizoko aca bugufi ku rwego rwo hejuru numunyabwenge gusengesha bizabyigisha ubwenge gusenga bizabiguhindura umunyabwenge nibyo ariko tugatekereza ko ngo twaraye mu masengesho abandi batarayemo tugira judgment barewe tugira niki harya mu kinyamurenge gukimanza buriya hari attribution y'imirimo hari attribution y'imirimo imana igira umurimo wayo niyo yonyine yemewe gucura ubanza umwuka agira umurimo wo kwemeza abantu hanyuma yesu n'abantu bagira umurimo wo gukunda abantu nizo attribution zitatu zibaho nubona batangiye gucura ubanza uzababwiye imana ngo haguruka ku ntebe uri umucamanza ubera ninjye kuba umucamanza wimuye imana ku ntebe urayibwira ngo wewe uwo murimo wawe wakunaniye ngiye guca imanza twebwe twese tuganditse hano hantu kugira ngo ubashe kuganiriza imitima yacu ndabizi ko ufite imbaraga n'ubutwari n'ubutsinzi bukomeye no kubasha gukora ibitangaza bikomeye ku Imana ni wowe ubukene buri imitima yacu hari icyo wakora ku bugingo bw'abagore n'abagabo abakobwa n'abahungu basaza n'abakecu ubugingo kandi bukongera bukabyuka mukozi wawe nk'umugisha ufashe mugirire neza kandi umwiteho ubashe kumubera Imana natwe twicaye ducecekere munsi yuko kukwa muka w'Imana abashe kubana natwe abashe kudusura abashe kudufasha no kutwita no kutubera baraga z'Imana zibasha gucecekesha icishire jo kugwanya umugambi wawe urakoze kugize neza ku izina rya Kristo Yesu amen haleluya haleluya agira ngo ntituve mu mwuka tuzamura amaboko tuvuge haleluya Imana ibahe umugisha turashima Imana kuguye umunsi wa nyuma Imana yatugiriye neza kuva kuwa gatanu kugeza uyu munsi turashimira abantu ba hano cyane kubera ku banyamasengesho badutumiye Imana ibahe umugisha itorero abayobozi b'itorero Imana ibahe umugisha ubu ni ubwa kangahe sinzi ngera hano tekereza ko ari ubwa gatatu muri iri torero ariko kandi si n'ubwa nyuma ndabizi ko nzagaruka kuko twamaze kuba inshuti twabaye umuryango tuzagaruka kabisa kandi ndambwira abanyetorero nkababwira ngo njye nta torero ngira ariko nanjye iyo ngira itorero nari kuzabatumira mukaza ariko kubera nimba kumbura aho mwakaje njyewe nzaza nze kubasura basi nta kundi nzabigenza Imana ibahe umugisha kimwe mu kintu gikomeye nabakundiye abantu ba hano baracecekera kumva ijambo ry'Imana nta kintu cyiza kijya gitera imbaraga nko guhagarara hano ukabona abantu urimo kubwiriza barimo barakumva biraryoha bitera imbaraga cyane courage Imana ibahe umugisha ni ukuri umutima wanjye urabikunze cyane ya ndashima kubwa Frank ya Imana imuhe umugisha impungenge zarashize tukibana nazaga mubwira akamubwira Frank uzapfa nabonaga ko azagwa ku gatuti
kuko akoresha imbaraga zirenze z'umuntu yakoresha mu buzima busanzwe. Frank uzafa namubazaga urataha karya akambwira ngo yotashe ntajya abasha kurya inshuro nyinshi avuye mu materaniro ntarya kubera ntabishobora kubera umunaniro. Ambwira basi jya wihangana, ariko ndamukunda n'umutima wanjye wose cyane. No ya Imana imuhe umugisha, yagize neza ko twahuriye ahangaha. Turimo turaganira ijambo ry'Imana, hanyuma agira ngo ngiye gusoza ndaza gukusanya ibintu byinshi. Abo twatangiranye nabo kuwa gatanu baza aho tugeze, niho ngiye gukomereza hanyuma nsoze. Umwanya bampaye ntabwo ndi bugeze, ndafata umwanya mutoya ariko ngerageze gukusanya ibintu. Ntabwo ari byose byari bisigaye, ni isomo rinini ariko munyemerere. Ndakunda ngo umwanya w'ijambo ry'Imana abantu bitse umwuka, abantu guhumagira tuvuye mu kubyina bishire, tudushire amarangamutima hasi, dukoresha umwuka w'Imana n'ubwenge, hanyuma twiga ijambo ry'Imana. Kuko ikintu nasanze muri bene wacu, turi abahanga bo kumva, nitwe ba mbere kumva, turi abahanga mu kumva, nitwe ba mbere kumva, ariko nitwe ba nyuma gushyira mu bikorwa ibyo twumvise. Nicyo kibazo kimwe tugira. Ariko kumva bazababanza bakagukubita iriya hirya, abo kwa Hegimayi bakakuzana kutize kwa Hegimayi, bakakubwira ko ibo bize kwa Hegimayi bazi kubicencura no kubishyira mu bundi buryo, tukabyumva cyane. Ariko combien de fois dushira mu bikorwa ibyo twumvise? Yaba ko twari abahanga bo kumva, ari nako twari abahanga bo gushira mu bikorwa ibyo twumvise, twari kuba twarahinduye isi. Ariko mureke tugire ibintu bimwe tuzajya tureka, tugire ibintu bimwe dushira ku ruhande. Abiki gihe nasomye Bibiliya ndeba abo mu gihe cya Yesu bigeze bazanira Yesu umugore wari wasambanye, baramubwira ngo amategeko aravuga iki kuri uyu nguyu, buri wese ngo yarafite ibuye ryo kumutera, bategereje icyo Yesu avuga ngo bamutere amabuye. Nibo barakore biki gihe batoreye abandi amabuye, Yesu arababwira ndabikunda cyane, arababwira ngo nimukure amaso ku mugore wasambanye, umuntu wese asubiza amaso kuri we. Niko Yesu yababwiye, yasambanye nibyo mufite n'amabuye yo kumutera, ariko mwese amaso ni kuri we, nimukure amaso kuri uyu, buri muntu wese yongere asubiza amaso kuri we, hanyuma nihabone kudafite icyaha azengewe nawe tumutera amabuye, uwo muntu azabarukiranuka. Abantu ngo bareba wa mugore bahindukiza amaso barireba, ngo bavye batangira kugenda, abakuru nibo batangiye kugenda, ngo bakazagenda umwumwe bakurikije imyaka yabo uko bangana. Ntabwo hagiye abantu mu kavuyo, bagiye bagenda mu byiciro by'imyaka. Abasaza ngo yareba agasanga ngo afite zambi nyinshi, akarujoroka kagenda, undi yareba imyaka uko bakurikirana mu myaka baragenda. Ariko ikintu gikomeye ni iki? Nabiki gihe batoreye abandi amabuye, ibyo ndibukubwire n'ibyawe. Nibyawe ngiye gusoza. Turimo turiga kugusenga ikintu cyiza cyane. Ninjoro aho twasoreje narimo mbabwira amahame yo gusenga. Sinzi ngo naringejeje nibarane nibaratanu, sinzi, ndababwira amahame yo gusenga, hanyuma Imana niza kumfasha ndaza nongere mbabwire zimwe mu mpamvu zijya zituma abantu gusenga gushira. Ari nacyo cyabaye muri iki gihugu gusenga kwashize. Ndababwira impamvu zijya zimara abantu basenze zigashira, umuntu gusenga kwarashize akakubwira ngo twageza dusenga. Ndababwira impamvu zigera muri zina cyangwa nibikunda mbabwire nyinshi zijya zituma abantu gusenga gushira muri bo. Ejo nababwiye ibijya bituma umuntu akomeza gusenga. Abo twari kumwe ejo turi kumwe. Nababwiye ibintu umuntu yakora gusenga kukaba ubuzima bwawe. Narabibabwiye byose, byose narabibabwiye. Uyu munsi ndababwira rero, iyo umaze kuba umunyamasengesho, ni iki kijya kikumara imbaraga wari umunyamasengesho zigashira? Nibyo. Ibindi tuzobivugane ngarutse basi. Ariko nibyo ngibyo nibyo tuganira hanyuma dusoze. Igisigaye urabugiye gushira ku munzani urebe ngo ese ngeze hehe, ngeze hehe, ngeze hehe. Mu gitabo cya Ezera, nkunda cyane gitabo cya Ezera, bica 8:21. Ariko kandi dusomye no mu byakozwe n'intumwa 12:5, naho turahasomye mu izina rya Yesu. Nuko Petero arindirwa mu nzu y'imbohe, ariko abitorero bagira umwete wo kumusengera. Yari arindiriwe nawe kwicwa ngo bamwice, ariko abitorero bagira umwete wo kumusengera. Kuva ku wa gatanu turimo turiga ijambo rivuga ngo uruhare rw'abasenga mu itorero ni uruhe. Twahereye umunsi wa mbere turimo turavuga ko umuntu nashaka kuba umunyamasengesho ufite role. Twasanze abanyamasengesho mu itorero bagira imbaraga zo kubaka, bakagira imbaraga zo gusenya. Amatorero menshi
yasengwe n'abanyamasengesho bitwaga ngo nabayumbe bamaze guhura bahinduka bahinduka igisenya itorero bahinduka nibo bashwanishije imiryango bakaza bagateranya umwana na se n'abanyamasengesho ni torero bakaza bagateranya abantu mureke mbabwire itorero irigira ishusho ya hopital hopital murayizi ni ibitaro bamwe ni indembe abandi barimo bomboni abandi nabarwaza ni ku itorero rimeze nutekereza ngo mu itorero muzobaho mwose mwera ntabwo iyo ari ishusho y'itorero itorero ni ibitaro ni ibitaro bamwe bafasha abandi hano bavafatiye hano ko turinginga ngo turebe ni mu mushiremo murebe ko yokira undi ni indembe abandi bari muri état intensif abandi bari ni indembe abandi nibazima nabarwaza ni ku itorero rimeze ariko iyo wabaye umunyamasengesho gito uzuwambwira ngo abantu bose mujane mu butayi ntibizokunda kumujana mu butayi rwose ntibishoboka hanyuma twabuvamo twaba tuvuye mu butayi tukaza twava mu bitugu ko twebwe tumaze 40 jours ejo narababwiye tuvuge ngo amen amen ejo narababwiye ngo umunyamasengesho nyawe azarangwa n'ibintu bitatu n'ugusenga n'ubwenge no guca bugufi kizakubwira umuntu ko senga bitatu bizokubwira neza ko uyu ni priorya uri original ni bitatu bizamukubwira uzasanga azasenga kandi gusenga twavuze ko uwo muntu azasenga mwibanga n'umunyamasengesho wo mwibanga ikizoko no aca bugufi ku rwego rwo hejuru n'umunyabwenge gusengesha bizabyigisha ubwenge gusenga bizabiguhindura umunyabwenge nibyo ariko tugatekereza ko ngo twaraye mu masengesho abandi batarayemo tugira judgment by the way tugira niki harya mu kinyamurenge gukimansa buriya hari attribution y'imirimo hari attribution y'imirimo imana igira umurimo wayo niyo yonyine yemewe gucura ubanza umwuka agira umurimo wo kwemeza abantu hanyuma yesu n'abantu bagira umurimo wo gukunda abantu nizo attribution zitatu zibaho nubona batangiye gucura ubanza uzababwiye imana ngo haguruka ku ntebe uri umucamanza ubera ninjire kuba umucamanza wimuye imana ku ntebe urayibwira ngo wewe uwo murimo wawe wakunaniye ngiye guca imanza nubona utangiye gucura ubanza uzamenye ko wimuye imana ku ntebe yayo nta wundi muntu n'umwe wemerewe gucura ubanza uretse imana niyo mucamanza yonyine ese ko ndavuga gute ko murabyumva abandi bajya batekereza bagatekereza ko bavuga kugira ibyemeza abantu ibyo naze mbivuga nta muntu n'umwe ubaho mu buzima ngo wemeze abandi uretse mwuka wera w'imana uza ugenda ugasanga umuntu iyo ngiyo wagiye mwuka wera akagusanga ndi muri sudani umugore yageza ndeba ndi gucaho agahamagara abandi akababwira ngo that man nguriya man ngo karagenda avuga ubutumwa nagiraga ka bibiliya kabaga mu mufuka hano w'inyuma akababwira ngo uriya ngo kagenda abwiriza abantu ndi muri sudani ngasa n'utamureba ngacaho nkareba ko hari uwo ndi bubone umunsi umwe mu gitondo cya kare nari mvuye ahantu nagaza nsengera ku nkombe ya nire nageza mbyuka nicaye munsi y'igiti ndimo ndasenga nkabwira imana ngo mana umpereze iyi karitsiye ndebe ko hari abomenya ubutumwa bwiza umunsi umwe mu gitondo wa mugore arampamagara arambwira ngo nijoro naryamye ndakurota ngo ndashaka gukizwa this night naryamye ngo turimo kumbwiriza none ndashaka gukizwa hari imbaraga za muntu zazikiza abandi ni umwuka w'imana gusa guca imbere y'urugo rwiwe umwuka w'imana waramusanze arakizwa ese turi kumwe bazamura amaboko tuvuge ngo haleluya twongere irindi rimwe tuvuge ngo haleluya twongere tuzamura irindi rimwe tuvuge ngo haleluya ayini uri we yesu Ezera abwira bene wabo bica 8:21 Ezera ni umugabo nkunda cyane wanditse ibitabo bine muri bibiliya yanditse igitabo cya Nehemiya yandika igitabo cya Ezera yandika n'ingoma zibiri ibitabo bine byanditswe n'umugabo nkunda cyane witwa Ezera igihe cyo gutaha cya bene wabo kigeze arababwira ngo dutahe yari umwanditsi n'umusomyi cyane w'amateka y'iwabo ibyi wabo yageze abisoma akanabyandika akandika akabwira bene wabo amakuru akababwira ngo bene wacu dore igihe kirageze cyo gutaha Ezira
umwami ngo bagira feva ku mwami umwami arababwira ngo ni mutahe ni mugende ariko arababwira ngo ndabahereza n'ingabo zibaherekeza ni mufate ingabo mugende Ezira arababwira ngo yaye ntabwo bishoboka imana yacu twizeye ngo irabasha kuturwanirira nitugerere imbere tugasanga hari intambara imana yacu iziturwanirira ngo bagere yo bakageraga ngo bababwira ko imbere hari abanzi Ezira ngo bibirize imbwira ese namwe mwanezerewe zangira impunge ngeza kunezerwa mbere y'abakristo impambwiriza kugona nezerewe mbere yanyu bizabingora abwira bene wabo arababwira ngo nonoho nagize isoni zo gusubira kuja kubwira umwami ngo ampere zingabo kuko nasize musezeye ndamubwira ngo imana yacu ibasha kuturenge ngo amara arababwira ngo none dusubireyo tuje kumubwira ko yamana yagiye yamana turagera tumubwire hanyuma ngo ategeka bene wabo arababwira ngo bene wacu nimuze dusenge twiyirize kukageza kitwa ahave ngo basha kukageza ahave uko ko ndasomaga ibyanditswe hahandi nahoze mbabwira ibice 8 murongo wa 21 maze ntegekera kwiyiriza ubusa aho ngaho kuri uwo mugezi ahave kugira ngo twicishe bugufi twebwe twicishe bugufi imbere y'Imana yacu twebwe n'ibyacu twebwe n'abana bacu ngo tubwire Imana ituyobore inzira itubereye dore ngiye impamvu yo gusenga yindi nyamukuru hamere yindi ryo gusenga sinzi iryo twari tugezeho iyo twasenze gusenga n'ukuyoboza Imana gusenga n'ukuyoboza Imana ubushake bwayo mureke twicare dusenge tubwire Imana ibashe kuyobora abana bacu n'ibyacu ni hehe twoca ivyo biza bibera hehe kumavi urashaka abana bawe ngo bace mu yihe nzira jya kumavi twicare tuyoboza Imana inzira itubereye ni yihe nzira itubereye muri America nta kindi kizoyikubwira bashake baguha makuru ya systeme kuko nico kuyoboye America ariko igikomeye kizayobora abana bacu ese twa kwitaba kuvuga ngo haleluya nuko tuzasenga tukabwira Imana ngo tuyobore muri iyi America turimo tuyobore tubwire inzira duca kinico gikomeye cyo gusenga abazi gusenga bamenye neza abana babo bari mu nzira kuberike Yesu muzishuti yitwa gusenga cya gatandatu ico twari tugezeho uzirinde mu buzima bwo gusenga biresha n'ico usengera Igihe cyose usenga uzirinde gusenga biresha n'icyo usengera. Come on. Kandi subiremo. Igihe cyose usenga amasengesho yawe azaba amasengesho asumba icyo usengera. Kuko erere imwe ikomeye abarokore bajya bakora ni ugusenga biresha n'icyo basengera. Mwami Yesu bimpereze, Mana ubimpe, Mana ndakubwiye ngo ubimpe, Imana n'umutunzi w'imbabazi kabiguhereze. Umunsi yabiguhaye ukavuga ngo nari maze iminsi nsenga. None Imana yansubije umwanya wo gusenga urashize kurasenga biresha n'icu sengera abazi gusenga ntibaza basenga biresha n'ibyo basengera ibyo basengera bisanga basenga bikabasiga basenga semuze gute umunyamasengesho nyawe bizabiza bigasanga senga bikamusigagira gute senga Mana ya Israheli we mpereze umugore mana mpereze umugabo mana yamara kumubona imana ntabwo ari parastamol imana ntabwo ari ambulance ntabwo ari ruse habani mana si ambulance tuzoza twiyambaza gusa ruko twagize ibibazo oya amasengesho si parastamol aza gucecekesha ibibazo ngo nugira ibibazo ubone kwibuka ko gusenga kubaho niba wose ngo ruko wagize ibibazo imana izaguhoza mu bibazo kugira ngo ho rusenga Ye. Niba wosenga ruko ibibazo byabaye izabiguhozaho kugira ngo uko Imana ikeneye kuguma gusenga. Niba gusenga kwa wari kuzusenga ruko ibibazo bya bizokuvaho ndakurahiye kuri kw'Imana. Niba amasengesho ya waterwa nuko wagize ibibazo bizokugumaho kuko Imana ikeneye kukubona usenga. Niba amasengesho uzuyajanwa ngo nibibazo. Ibibazo bizaguma kuri wowe kugira ngo Imana ibone kukumeza gusenga. Niba usenga ruko wagize ibibazo ntibizokuvaho kugira ngo bitaku kugira ngo ibibazo bikuveho uzukore ihame rya gatanu rivuga ngo nukuva ku gusenga ko gusaba ukinjira muri dimension yo gusenga ko gusabana abanyamasengesho bakuze ntibaba mu masengesho yo gusaba abanyamasengesho bakuze bavuye kuri dimension yo gusaba barazamuka baba muri dimension yo gusenga basabana ibibazo nibiza we gusara cyasabana n'Imana nibita
cakarindwi simbizi ko ndimibare impamvu gasinzi niba ariyo gusenga ntabwo ari protection y'ibibazo abarokore ntabwo gusenga ari protection ituza kujya mu ngorane la prière ce n'est pas la protection ahubwo la prière amasengesho ni kiza kiduha imbaraga mu bibazo ndagisubira ntabwo amasengesho ajya tubera urukingo rw'ibibazo oya ngwese ko aza senga ngo none nawe ko yagize ibibazo ntabwo amasengesho aza tubera urukingo rw'ibibazo ahubwo iyo dusenga twebwe tugira imbaraga mu bibazo iyo dusenga kuko inzira ducamo twese nimwe n'abapagani nimwe aho dutandukaniye nabo niki nuko twebwe tuza tugera mu bibazo tukabigirira mu imbaraga yego abapagani iyo babigezemo baza bacika intege baza biheba ariko twebwe ntituza twiheba nunyura mu muriro ntabwo amasengesho aza tubaza kunyura mu muriro Daniel se ntibari bamaze iminsi basenga ntimuzi Daniel amasengesho yagiraga ariko ntibyigeze bimurunda kujya mu itanura ry'umuriro ntibyigeze bibavuza n'abagenzi be ntibyigeze bibavuza kujya aho babajyanye mu ntare ntibyige oya kiriza biturinda kujyayo ariko Imana ikakubwira ngo sinza nzare kujyayo ariko igitangaza gikomeye nuko nubicamo nzaba ndi kumwe nawe nico gusenga kuza kumara kubinyuramo niyo nzira yonyine tugeza ku butsinzi kuko kubinyuramo se normal ariko twese tuzabinyuramo ariko urimo urabinyuranamo nande iyo twasenze nibwo izizi kubana natwe niyegibana natwe mubitunganiza niyitugenderera bigashoboka ni iyo byagenze gutyo izi kubwira ngo ubwo uri umunyamasengesho zaba ndi kumwe nawe kozamura amaboko tuvuga ngo haleluya mukunde gusenga mubigire inshuti gusenga ubitoza abo mu muryango wawe onamezire pa la prière par sa longueur amasengesho ntabwo azagerwa kuburebure omezire la prière par la mesure de poids amasengesho azagerwa kuburemere amasengesho kigero cy'amasengesho imana ntizireba abantu basenze umwanya munini imana izireba abantu bahora basenga nubwo usenga umwanya muto ariko bahora basenga kimbahereza urugero uwoza namazi yuzuye ingunguru zitanu ukayamena hano rimwe byo twari iminsi mikeya agashira ariko uwozana umutonyi akawushira hariya hejuru ukazutonyanga hano pa za ngunguru zitanu pa umutonyi umwe wahatonyanga hano iyi tapi yotoboka bikagera kuri sima igatoboka bikamanuka bikagera iri yefu umutonyi umwe uhoraho biruta uko womena amazi yuzuye ingunguru hano umutonyi umwe niyo mpamvu bibiliya y'ikirundi zivuga ngo musenge ubudahumeka priye musenge ubudasiba ejo narababwiye ngo amasengesho azababere nk'akagezi kadakama kandi katuzuraho kaja uhora usenga gusenga bikubera ubuzima iyo turimo turasenga iyo twasenze iyo twabaye abanyamasengesho nibwo tuba tubasha kumva Imana nta muntu wakumva Imana atajya asenga Imana yashizeho inzira imwe icamo ibyo twohereza ku Mana n'ibiva ku Mana ishyiraho inzira imwe yitwa gusenga niyo nzira ibiva ku Mana biza bicamo ni nayo nzira iyo nshaka kujyana ibyanjye ku Mana biza bicamo ese ikintu mvuze kirumvikanye Imana yateguye inzira imwe icishamo ibizi wayo natwe ducishamo ibigi wayo iyo nzira nimwe gusa ni inzira yitwa gusenga yego abanyamasengesho ibiva ku Mana bizakugeraho biciye mu nzira ingana no gusenga kwawe amasengesho yawe niba ngana n'umuheha ibikuzaho bizonza bingana bizoca mu muheha abandi bafite amasengesho manini cyane baguye pipe baguye tiyo yabo yaragutse ibiva ku Mana biza bica muri tiyo nini kuko bagira gusenga kwinshi guse ibiva ku Mana biza bica mu nzira y'amasengesho yawe usenga bingana gute ntukitotombe naho byavuye abantu bagira ishari niwe nyina w'uburozi ishari niwe nyina w'uburozi uzaho byavuye abandi barasenze ibiva ku Mana biza ari byinshi unanirwa gusenga urangije ugira ishari rikubyarira uburozi
ntabarozi babino ishari rikubyarira uburozi iburozi urumurozi kuberiki waretse gusenga ugira ishari ko ndabwira abanyafrika kuko ino ntabarozi babaye ko musese nkaho bahari barahari ngaho nibavuge ngo ame Kwese tuvuge ngo amen. Ngaho tuvuge tuzamuye ibiganza tuvuge ngo haleluya. Kongere kandi haleluya. Indi rimwe haleluya. Gusenga ubigire inshuti. Ube inshuti n'amasengesho. Niba kwambura ibindi bintu byose uzabwire ngo sigaranye gusenga. Gisigaye gusa. Sigaje ikintu kimwe citwa gusenga. Mureke mbabwire strategy ya Satani. Satani ni mujanja, ni umunyabwenge. Satani. Twano ko turi masengesho. Twahereye kuva kuwa gatano. Arabunze hariya kubunda murabyumva. Azategereje umuntu wese avuye mu masengesho. Yabonye Yesu avuye muri 40 juru ntiyamutinya umwana w'Imana. Satani hano turi muri ruyenge gucya, uko twatugira gucya. Tangorane. Ategereje hariya ngo dusohoka masengesho. Azareba gucya uvuye mu masengesho akama gutega. Ni umuhanga mubi cyane. Satani azatuzaho abonye tuvuye mu masengesho iyo uvuye muri 40 juru nibwo azaza akakubwira ngo nibura umwana w'Imana ikintu cy'ambere Satani azashaka kutwambura azashaka kutwambura our identity azashaka kutwambura identity yazabwira Yesu akamubwira ngo nibura umwana w'Imana nibura umwana w'Imana azashaka kutwambura identity yamara kwa kutwambura identity aga yo nimunyumve cyane tuvuge ngo haleluya Satani ni umuhanga azashaka kumitinga our need dore strategy ejo bundi mu minsi yashize umwuka yarambwira ngo Satani ntarimo gukumira ibibazo by'abantu ibisubizo by'abantu Satani ntarimo kwanga ku Imana igusubiza Satani yamaze kumenya neza ko ibisubizo ariyo byakuye abantu ku Imana ngo imare irareka ngo abantu basubizwe kuko yarabibonye neza ko abashubijwe ariyo babaye abanzi b'Imana le vrai ennemi de Dieu nabo yashubije none Satani ntakishimira abantu ko ibasubiza kuko yarabimenye neza ko iyo bamaze gusubizwa ariko babavuye ku Mana ubisigaye biza byihuta kubona ifaranga ntitwazibonye se none birangana gute turi kumwe n'Imana ko twazibonye birangana gute dusenga iby'Imana ari duhaye nk'ihamba byahindutse bitubuza urugendo semvuze gute iby'Imana ari duhaye nk'ihamba muri uru rugendo rujayo sino twaza tuza abarokore mwe ntabwo ari no twaza tuza wa munsi dutangira urugendo rw'ubukristo si hano twaza tuza Ino siyo twaza tuza iri nitangazo sino twaza tuza wa munsi twatangira urugendo rw'ubukristo wa munsi twahoze dusenga cyane si hano twaza tuza ngo tuvuge ngo twageze iyo twaza tuje sino abantu bari mu kugira ingorane nkaho bashitse turashika tu safari bado te turashika sino twaza tuza sino twarimo tuza kabisa rwarugendo sino rwaza rutuganisha oya ora mukukareka ariko sino twarimo tuza warashitse nuko rindi turashika si hano twaza tuza tabwo nigeze kubwira umugore wankanze umugore yarankanze 2012 yansanze mu cumba c'amasengesho afite uruhinja rw'amezi atatu mugore afite uruhinja rw'amezi atatu nsanga mu cumba c'amasengesho maze mu turwajuru araza parike imodoka ari hariya muri Afrika murabizi na parike imodoka ari hariya azana akaberiso ashira hariya n'umwana w'umukozi abiriya bagira abakozi murabizi arabaryamisha hariya ngo amararaza ngo tumare turataka turasenga ariko twasenga nkavuga ngo uyu mugore afite ibibazo araje kumeneka umutima ambwira ibibazo afite wazanye uruhinja rwatu wamwa masengesho araza kumbwira tu reka dusenge turasenga ngo bije kugira amasaha 8 tumaze kunanirwa ndamwegera namaze tse mama ufite ngorane niyo ngorane ufite mama arambwira ngo yaratwisarananirwa ngo none yaramaze amezi atatu afite uruhinja ngo yarakumbuye kurara imbere y'Imana imyaka 12 irashize yarankanze n'ubundi gikanke
bene wacu bafite amezi atandatu y'igikoma ino simwa z'igikoma meza atandatu y'igikoma ino ndabeshe abandi bagore basaba kumbura kuba imbere y'Imana agifite uruhinja amashereka akiri mabisi agakumbura kurara imbere y'Imana akadrivinga mwese muzi gutwara nibangahe bazaba kumbura kuza kurara imbere y'Imana hano ngo tubone baje kurara mu ikanisa meza atandatu ngo kuramwe igikoma tumara twa tuvuga ngo Imana ngo urabona urabona nini na nini unati kugukaza ni sababu yarankanze ndamubwira ngo wa mugore we umbere igitangaza mu buzima sinzo kwibagirwa 2012 kugeza n'ubu ngubu yanze kumva mu mutwe abagore bakunda imana bakicegera imana batabitewe n'ingorane ngo yahuye n'ingorane kanaka ngo yavyaye wavyaye so mugisha imana yaguhaye wavyaye nyine nazangira ngo afitanye ikibazo arambira ngo ngiye nkora muri Rwanda Revenue simfite ikibazo n'umugabo wanje habe nabe niki gitoya mu gitondo yasimodoka ari baje gukora muri Rwanda Revenue subizuruhe mwebwe ntimamwumvica rero yara afite ifaranga ariko arambira ngo nari ngumbuye kurara imbere y'imana yamusigaye nje nyine hano isaha imwe yo gusenga dusenge none wewe ubana n'Imana gute wewe usabane bwawe n'Imana buraresha gute wowe asiranse yabo bantu ufite irangana gute wewe utarimo gusenga bitumara tuze hano twasa amaranga mutima yanyu cyo bavuga butumwaga nico musigaye mukundaga twese baze batwasa amaranga mutima hano tuzamuke n'induru hejuru n'induru hasi ariko kujya fikiria ngo yibaze ngo imibanire yanjye n'Imana bimeze gute ubuzima bwanjye n'Imana koma sava mbana n'Imana kangahe yo abagore bacu gusenga ni ikibazo badata uwo fata amadorari akayabika akahisha umuntu nko muri bibiliya izo bibiliya mufite ukibesha ugashira bibiliya ugashiramo amafaranga ahantu yo mara umwaka atara nyiri bibiliya atarayabona kubera iki tutwa tuzisoma kibesha ugashira ifaranga muno kavuga reka mpereze umuntu ifaranga n'Imana nshire muri bibiliya yiwe mwozibona kazo mwobona kwihemukira gukomeye mu buzima nabivuze nijoro kwihemukira gukomeye mu buzima n'ukwima amavi yawe gupfukama nubona wimya amavi yawe gupfukama uzamenye kuri muri uhemukira abawe uri muri uhemukira ubuzima bwawe uri muri uhemukira uri bihemu kuri kurahemukira ubuzima bwawe nubona we myama vyawe gupfuka kandekere gusenga mubigire shuti ugende ukunde gusenga ugende ukunde gusenga narimbabwiye ngo amasengesho ye imana ntizireba amasengesho ngo twasenze amasengesho maremare Imana izireba uburemere bw'amasengesho. Uburemere bw'amasengesho bugira ibintu bibiri. Ni isengesho risenganya kwizera, ni isengesho ririmo impamvu y'Imana. Ibiro by'amasengesho, amasengesho Imana izireba ikumva ikavuga ngo aya masengesho araremere. Ni isengesho usenganya kwizera, ni isengesho ririmo impamvu z'Imana. Iyo musoma amakuru ya Eliya umunsi yarari kumwe n'abahanuzi ba Bali n'abasheri abahanuzi 850 bazaba kubwira ko Eliya yasenze umwanya ungana gute londa bibiliya nimunyitabe basi tuvuge ngo amen bibiliya izimbwira ngo batangiye mu gitondo barimo barasenga la longueur de la prière bari we ba bari bari we nyabuna bari twumve ba bari ngo batangira kwitema barimo barahamagara ba bari we Izindimana tizivuga Izindimana tizikora Keretsimana yonyine yaremye umuntu mushushoyu yubwiza gayo butangaje bari we kumve ba nyabuna ba ngo hagere mu mafana nimugoroba
Eliya yari umustrategiko ukomeye yarababwiye ngo bahurire ku musozi yageze asengeraho bahurire ahabaga ubutayu bwiwe muze ku musozi w'amasengesho aho nza nsengera aho ngaho hari igitaniro cy'Imana ya Isiraheli abasaza ngo bageze nimugoroba Eliya yarababwira ngo basi nimwigire ntabwo yabumvise reka naje mpamagara Imana yaje Eliya ngo atangira gusana igicaniro abasaza babayeho ku bwa kera ngo baravuga ngo nukuri nuko byageze abigenda buriye umurimo ukomeye Eliya yakoze n'umwanya munini wari wo gusana igicaniro ese ko ndavuga mukumva umwanya munini Eliya ntiyayumaze arimo arasenga ntabwo isengesho rya Eliya ryari rirerire oya ahubwo yamaze umwanya munini yicaye arimo arasana akababwira ngo nimuzane inkwi bakazana nimubikore gutya nimuzane amazi nimuzane amabuye 12 abasaza ngo batangira kurira ngo baravuga ngo nukuri ni kuri yabyageze abigenda niwo mwanya munini wo gusana gusenga Imana ikeneye ko dusenga amagambo ariko dukeneye abantu basanye igicaniro mwongere mwubaka ibicaniro bapapa mwongere mwubaka ibicaniro wubaka igicaniro sana igicaniro cy'amasengesho mwongere usana igicaniro cy'amasengesho naho Imana ntikeneye kureba uburebure bw'amasengesho yamaze gusana igicaniro avuga amagambo atazagera amasegonda amasengesho ya Eliya nimusoma Bibiliya muzasanga amasengesho ya Eliya atazatwara umunota nta munota uzushira isengesho rya Eliya kugira ngo umuriro umanuke nta saha yashize oya ntiyasenze isaha ariko Eliya yaramaze gusana igicaniro keneye gusana igicaniro iwawe mu rugo genda usana igicaniro iwawe mu rugo Imana yiteguye kukumva cyane ariko sana igicaniro cy'amasengesho arasenga aravuga ngo harimo impamvu y'Imana Imana ireba amasengesho ya Eliya iravuga ngo aya masengesho yihishemo impamvu yanjye muzi impamvu y'Imana yihishe mu isengesho rya Eliya Eliya ntiyigeze avuga ngo nje wemenyekane ariko twebwe abiki giye dusiga tuvuga ngo urabona koze w'Imana murabizi nakoze ibitangaza bikomeye njewe Eliya aravuga ngo bimenyekane ko ari wowe Mana hanyuma abwira Imana arahibwira ngo icubahiro cawe caragiye muri Isiraheli umuhanuzi yigeze kukibona ngo akibona kimeze nk'uko igicu abona ko gisohoka muri Isiraheli icubahiro cy'Imana ngo abona kiragiye Eliya yaza arwana n'imyuka itanu y'umugore witwa Ezebeli Ezebeli yari yarazanye imyuka itanu muri Isiraheli uburozi n'ubusambanyi no kwirukana Imana no gucecekesha abahanuzi byari byarazanywe n'uyu mugore Eliya ngo hagarare aravuga ngo Mana numanura umuriro ntabwo ari impamvu zawe ngo icubaro cawe congere kigaragare muri Isiraheli yari impamvu y'Imana ko Isiraheli yatakaje icubahiro cy'Imana bongera kubona icubahiro cy'Imana apana impamvu yanjye babona icubahiro cy'Imana masegonda make ko ndababwira point de la priere uremere bw'amasengesho Yesu munsi yarahagaze kumva ya Lazaro ntabwo yigeze avuga amagambo menshi oya amasengesho akomeye yakoze ibintu bikomeye ariko atarasenzwe ngo dufate iminsi 21 yo gusenga kubera iyihe mpamvu kubera ko Yesu yageze amanuka mu muhana abarwayi bagakira atavuze cyane umwanya munini ntiyawumaraga arimo araca twebwe basigaye bazanira umurwayi tukamara 20 ijoro twadusengera amapepo toka akakureba mutaraga muzi impamvu Yesu yamaraga umwanya munini mu masengesho akamara umwanya mutoya n'abarwayi simvuze gute umwanya munini yageze aho marasenga ku musozi akamara umwanya mutoya n'ibibazo ibibazo yageze bikimura tiktak kubera iki umwanya munini uzumarwa mu masengesho so umwanya munini umuntu ntaza aho mara iyo uri umunyamasengesho ibibazo ntibiza bigutwara umwanya munini ni wo gusabana nawe umwanya munini ni wo busabana wahura n'ikibazo ubu ufite imbaraga zo gutegeka ukakibwira ngo wakibazo we toka vaho ngaho genda ariko twebwe kubera tutabiriya mu buzima busabana n'Imana niyo mpamvu n'ibibazo biza byanga kutubisa niba turi kumwe tuvuge ngo amen amen naho tuzamuri ibiganza tuvuge cyane ngo haleluya kenshi turasenga abantu bakagira ngo none gusenga twadusenga ni amagambo turi kuvuga ariko gusenga ni ibituganisha gusa n'uwo dusenga gusenga ni ihame gusenga ni ikituganisha gusa nico dusenga ni ikituganisha gusa n'uwo dusenga yes gusenga ni ibitujyana ariko birimo biragenda ku maherezo yabyo ngo nse n'uwo nsenga kandi kiri gutyo mbabwira ibi bintu bya nyuma niki kiza gituma umuntu ava mu masengesho niki kiza gituma umuntu atsindwa akava mu masengesho biza biterwa niki icambere n'ubukristo nuko umunyamasengesho udafite foundation life without foundation dafite urufatiro abanyamasengesho badafite urufatiro
abanyamasengesho batagira ijambo ry'Imana, abanyamasengesho batiga ijambo ry'Imana, ubuzima bwo gusenga butagira ijambo ry'Imana, nta rufatiro gusenga kwe kuza gushira vuba. Gusenga kukarangizwa niki? Kambabwira ibi bintu tuvuge ngo amen. Izimbaraga zazishira zo gusenga iyo wirengagije urwego rwakuzamuye. Nubaho mu buzima ukirengagiza urwego rwakuzamuye, uzamenye kushiza imbaraga. Imbaraga zizazishira nubona umuntu atangiye kwirengagiza urwego rwamuzamuye. Abantu barasenze bamara gusenga agasigara bisuzugura. Urwego niki mu kinyamurenge? N'urwingo, ni ingazi. Abantu bazamutse ku ngazi akazamuka, none akazamuka, ejo akazamuka, ejo akazamuka, yamara kugera hano yangaza akayifata akayitera umugeri. Ngiki kiza kimara abantu imbaraga, ni umunsi watangiye kwirengagiza urwego wazamukiyeho. Wasuzuguye amasengesho ariyo yakuzamuye wa? Icya kabiri kiza kimara imbaraga ni ukunyurwa n'urwego ugezeho. Nubona aho wageze wewe waranyuzwe. Ukazumva uri satisfied. Ni fail. Ubuzima ni ugutsindwa. Gutsindwa gukomeye mu buzima ni ukunyurwa n'urwego ugezeho. Amagambo arakomeye mana we. Ntukanyurwe mu Bukristo, ntukanyurwe n'urwego ugezeho. Mu buzima bwa Gikristo ntugasenge ngo unyurwe n'urwego ugezeho rwo gusenga. Ni ikosa rimwe ribaho rikomeye ritazari kujyana imbere, riza ari gusubiza inyuma. Kunyurwa n'urwego ugezeho, kwirengagiza icyakuzamuye. Icya gatatu ni ukubaho ubuzima butemera amakosa. Sinzi ibyo nazamvuga. Life without foundation, ubuzima budafite fondasiyo, ubuzima budafite ijambo ry'Imana. Abanyamasengesho batiga ijambo ry'Imana, kugwa kwabo kuri hagufi cyane. Kubaho mudasoma ijambo ry'Imana abanyamasengesho, kubaho mutiga ijambo ry'Imana, kugwa gusenga kwawe gufite igihe kigufiya cyane. Niba uri umunyamasengesho utazosoma ijambo ry'Imana, nimvuga umunyamasengesho nuko ari igiterane cyabo wishyire mu mwanya wawe. Cya kabiri kiza gituma imbaraga zishira ni ubukristo butera imbuto. Pawulo yandikiye Abakolosayi igice cya mbere umurongo wa gatandatu, arababwira ngo bwabagezeho namwe nkuko bwageze no mu isi yose. Ariko ngo ubwo butumwa bwageze iwabo mu Bakolosayi, arababwira ngo bweze imbuto. Dore ubwo butumwa bwareze imbuto kandi ngo burakura. Iyo ubayeho ubuzima bwa Gikristo butera imbuto, amasengesho yawe ni potopoto. Munyamasengesho azahira imbuto z'ubwoko butatu: imbuto z'umwuka wera, imbuto z'umucyo, n'imbuto z'imirimo myiza. Izo mbuto zitatu ziba muri Bibiliya. Imbuto z'umwuka wera ziba mu Bagalatiya. Ntimuzizi? Imbuto z'umwuka wera, kandi zibabwira ndimo kwihuta. Izo z'umwuka wera turazizi mu gitabo cy'Abagalatiya. Hakaba n'izo Bibiliya izahita ngo ni imbuto z'umuco. Imbuto z'umuco ni zitatu, ibice bitanu, umurongo wa cyenda. Mu gitabo cy'Abaefeso habaho imbuto zitwa imbuto z'umuco. Bibiliya iravuga ngo kuko imbuto z'umuco ni ingeso nziza zose, ni gukiranuka n'ukuri, zitwa imbuto z'umuco. Hakaza imbuto za gatatu zitwa imbuto z'imirimo myiza. Imbuto z'imirimo myiza, Abakolosayi igice cya mbere umurongo wa cumi haravuga ngo mugende nk'uko bikwiriye ab'Umwami, ngo mumunezeza muri byose, ariko ngo mwere imbuto z'imirimo myiza. Nibwo bwoko butatu bw'imbuto umukristo agomba kubaho yera. Imbuto z'umwuka wera, imbuto z'umuco, n'imbuto z'imirimo myiza. Ubukristo butera umunyamasengesho utera imbuto. Amasengesho yawe afite limite, hari ejo bundi tuzakubona tukirimo gusenga. Cya gatatu n'abanyamasengesho batagira ibyiringiro, babuze ibyiringiro by'ejo, bagitaka nk'abapagani. Bibiliya iravuga ngo ntimukiganyire ngo muzarye iki, ntimukiganyire ngo muza. Hari umugabo nkunda cyane, John Maxwell, ndamukunda cyane.
John Maxwell ndamukunda cyane. Yanditse akantu keza. Barambwira ngo why you don't fear the future? Kubera ko udatinya ejo hazaza. Kubera ko udatinya ejo hazaza. Aravuga ngo even if I don't hold the future, but I don't fear the future. Aravuga ngo impamvu ni iyi ngo I hold the one who holds the future. Aravuga ngo njyewe mfite ejo hazaza, si mfite ubwoba bw'ejo hazaza. Kubera ko udatinya ejo hazaza, nuko mfite uhafite. Kugira ufite ejo bituma ubwoba bw'ejo. Ariko abanyamasengesho baza batakana nabo mu isi, batagira ibyiringiro. Masengesho yawe ntayo. Niba gusenga kwawe kutarakuremera ibyiringiro, ngo wumve ko ubuzima bwawe buri asire. Gusenga kwawe isi izakuzanira amaganya y'isi, niko biri zivuga, amaganya y'isi azogutsikamira unanirwe. Ngiki kiza kimara gusenga, ni amaganya y'isi. Kandi amaganya aterwa no kubura ibyiringiro. Chakan. Nshaka ndasoreza kuri ico ngico. Ndekere gutyo. Chakan. N'ubuzima bwa Gikristo buhora butekereza gutsindwa. Tuvuge ngo amen. Twongere kandi haleluya. Muri iyi minsi hashitera bwo barya baroze. Ubwoba abayumbe bagira n'abanyamasengesho bagira bw'abarozi ni intege nkeya zabo bagahereza imbaraga bo bitwa abarozi byatewe n'ubwoba bwinshi byatewe no kora bumva baratsinzwe kandi ntabwo uwo tubana nawe aba mu ntambara Yesu ntaba mu ntambara ne confondez pas iki kintu ntimukacitiranye ntabwo Yesu aba mu ntambara Yesu intambara iwe yarayinesheje Yesu ntari mu ntambara. Oya. Yesu ntari mu ntambara. Yesu ntabwo ari mu ntambara. Nutekereza ko watsinzwe ni wowe ariko Yesu ntari mu ntambara. Urugamba rwose rubaho turwana yararutsinze kera. Kera. Nico Paulo yanditse aravuga ngo si il est de notre part qui sera contre nous. Niba ari mu ruhande rwacu umubisha wacu ninde. Narabibabwiye ubushize. Monishi yararirimbye ngo paka uriya usiku wanazani wa melogo. Paka uriya usiku wanazani wa melogo. Noneho abarokore narababwiye ngo ingorane abarokore bafite ikomeye cyane ni gusensa satani iwabo mu ngo kuruta uko bumva Imana. Icyo kibazo gikomeye. Zampora mbahereza urugero nkababwira abarokore. Ikintu kiza gikubita mu nzu cakubita. Pu! Taimoni koma satani mu nzu hariye. Niki kya kigenda kicihariye munsi gitanda naba diamond how you feed the presence of devil cha kuko satani ni umwuka n'imana ni umwuka ariko ikintu kiza kigenda munsi bitanda byiwacu ni satani imana iyo ntizi hagenda satani ni uzucaho akagenda niwe tuzatwumviriya mu ntebe niriya mu bitanda iriya hirya ni satani ibaye ariko nta mana ibayo ni gutu umwuka satani ni umwuka ni gute satani umwuka ari izihinduka ikintu kigenda ariko tutarabasha kumaterializa imana kubereke tuzo tumaterializa imana ubwoba bwatu n'ubwoba tugendana nabwo n'ugutsindwa tugira mu buzima bwacu abantu bahora ubwoba bagenda n'ubwoba nta kuryama byaracitse igitangaza cyabaye niyo mpamvu barimo kuryama amafaranga barabayamaza abayo muri Afurika ariko na nuko ndi kuri kamera nigeze gukiza imanza zidafite ko zingana ngo bohereje amafaranga ngo none ngo yagombaga kuja kugifata ngo ibuvira ngo none ntiyagiye ngo urwo rubanza nindukize kubera iki masengesho yawe yaragushize ta masengesho ugira babwize ukuri mureke tubwira n'ukuri tore urugi imana tubwira n'ukuri umunsi wapfuka muri murasenga dore noneho babaye n'abaterabwoba niyo probleme baza bakubwira ngo kiri munsi y'igitanda hanyuma bakamara ukwezi waramubuze kuri telefone wazo uryama akaba ari gwumva nyine ko gihari atarakubwira amakuru wageze uryama ugasinzira ariko yamara kubikubwira ibitotsi bigashira ukazawumva nyine kirahari ureke twiga
wiga gusenga uhure nima ndababwiza ukuri ku Imana umunsi uzasenga amasengesho nizo zonyine imbaraga zazinetralize ikindi kintu cyose kibaho njewe nge simbizi niba ari amahame yanjye nageze ambwira Imana nkayibwira ngo nimba nzasenga sinzo aho kugira kubashaka bazanshaka njewe ngiye kugushaka niba ari bihari bazanshaka kandi birahari birahaba ko muragira se ngo ntibihari tubishamburiye se eh nuko nta bibinoga mwavuze ngo ino ntabarozi babaye harabakozi ba shitani barahaba abakozi ba shitani barahaba kimugiraga ngo ndavuga gucya nguvuge ngo ntabahaba barahari ariko baraneshejwe jya kumavi dusenge nagira mureke njewe nimfuka manga senga azompamagara reka ntarage azarima aranshaka wenyine aze no muwanje Frank arabizi wageze usanga muwanje harabayumbe ntazi umubare wabo ntawe nageze mpamagara kabasanga baje kubera iki nageze mvuga ngo nzoje akanyarira nje gushaka Imana aho kwirirwa ndi nyuma y'umuntu ndaje akanyarira nzamuke akanyarira inshuro ntazi mu cumweru nje gushaka Imana none mwaretse gusenga ngo muragerekesha gusenga ye nazambwira abo twari kumwe muri mukugerekesha amasengesho ni igiteko cy'imyumbati kujya umuntu yageze aja mu kane ukamubwira ngo nanjoza ni igiteko cy'umwumbati niko muri mukugerekesha amasengesho ngo babasengere ega wowe si chance ibyo biramworoheye chance ufite yo kureka ngo areke ibyo wagusengere wewe umeze gute ayo mahirwe wewe kureya kurahe amasengesho ni nka kujya kumuzamu uhagaze mu igoro ko murabona mu igoro munyezamu uhagaze mu igoro niko amasengesho ameze kararwana yuko nta gitego niko umuntu agomba guhagarara none umuntu azati igoro ryiwe aje guhagarara mu ryawe asigira ryiwe ego surukunde wewe wagukunda karagwana n'umuryango wiwe karasengera umuryango wiwe karasengera ibazo byiwe ngo namara nabirenga ngo namara wewe waje kuguza ega wewe si chance senga mama senga reka ubute susenge ari umusaza nkunda cyane umusaza Safari uba muri Zion Temple bazaba senga baba bakoma mu mashi muri Zion senga baba bakoma mu mashi kante bibazabicaraho bazabazizinga bakazishira hari inyuma ijoro ryose yabona uricaye akakubwira ngo ubona karandeze kuri inyuma ntiwo kwicara wewe uzi ibintu ugomba gusengera abamara ukaryama ntusenge tureke ubwoba tuje kumavi wisengere sindimo ndababwira ibi ngibi ari ukumara imbaraga bazababikora ndabakunda ni inshuti zanjye ariko sinza nemera ko bakubwira ngo twaguhagarariye mu mwanya wo gusenga ngo wowe ugende uryame simbyemera bakora akazi kabo n'impano Imana yabahaye ariko itorero mureke dupfukamise byarakunaniye keneye imbaraga z'amasengesho keneye kubaka igicaniro ngaho haguruka dusengane tubwire Imana tuyinginge aho ngereye hano byarananiye kubaka igicaniro c'amasengesho none Imana ndakeneye ngo nshoboze n'umuryango wanjye haguruka dusengane Imana twinginge Imana ubwo ari umwanya wo gusenga tuyibwire ngo Mana ni wowe washoboza iwanjye hakenewe igicaniro ni byinshi bizabyambura abantu gusenga ariko ndatusenge tubwire Imana twinginge Imana dusenge nuko turekere gutyo tuzosubira Imana ni mwami Yesu nyiri bihe wewe uzubihindura bigahinduka kaila rasive metanda yakondo la parade varitege embrecasio e farme de zaribe byari bikwiriye kandi byari ngombwa kuguhanga amaso iteka nibyo biza bidukiza intege nke uduhimbaraga Yesu ibicaniro byarashize ibicaniro byarasenyutse mu ngo ibicaniro byarasenyutse mu matorero ariko turasenze muri uyu mugoroba Mwana w'Imana Yesu. Abakwiringiye bameze nk'umusozi Siyoni utanyunyeganyezwa. Abakwiringiye bameze nk'umusozi wa Siyoni utajubasha kunyeganyezwa. Abakwiringiye Mana. Tukuzamuriye amaboko tugusaba imbaraga mwami Yesu.
ndasenga iyi miryango mana reka aba papa n'aba mama basubire bubaka ibicaniro byawe mwana reka bongere bagira urufatira abanyamasengesho ndasenga iyi miryango yacu yazinyemwe ibicaniro by'amasengesho mu izina rya Yesu w'imbaraga mu izina rya Yesu w'imbaraga ndakwinginze byiringiro bizima ndakwinginze byiringiro bizima ndakwinginze Yesu mwana w'Imana nagusaba Kristo w'Imana y'amasengesho yagiye he kwa kwiherera kwagiye he kwa gukunda Imana kwagiye he wongere ugarure mu mitima y'ubwoko bwawe ma wongere utembesha amariba wongere utembesha ya mariba Yesu wongere utembesha ya mazi Yesu wongere utembesha abantu wongere bakubone abantu bongere bagira inyota y'ibyawe abantu bongere bagushake bongere bagira inyota yo gushaka mu maso hawe turakwinginze mwana w'Imana herekeza ijambo ryawe kugira ngo dufate imyanzuro yo kongera kukwegera kugira ngo dufate imyanzuro yo kongera gushaka mu maso hawe twongere tugushake Yesu twongere dushake mu maso hawe twongere tubane nawe twongere twubake igicaniro mwana w'Imana Yesu ni wowe imbaraga zacu Yesu ni wowe twiringiye byiringiro bizima Yesu mwana w'Imana Yesu mwana w'Imana ufite imbaraga zo kubikora erega urabishoboye wambaraga z'umwijima wazasikama imiryango ibicaniro byo mu miryango ndakuvumye mu izina utsindwe mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti imiryango yongera ugira ubusabane mu miryango hongera haba ibicaniro by'Imana ibyisi yaturemeye bituma ayi mana we yo mwamba ulio pasuka ndani yako nijifiche itokayo mavuni iwe da Mani wa mugisha